Baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati: "Yanyoye inzobya." Uyu mugani baca ngo "yanyoye inzobya" wakomotse ku muntu witwaga Nzobya w'Ingarurira mu Buyenzi. Yari umutoni wa Mibambwe Sentabyo ahasaga umwaka wa 800. Bawuca iyo babonye umuntu wanyoye agasinda cyane, bimwe bavuga ngo yabaye Sabizeze. Uwo mugabo Nzobya rero yabaye umutoni w'akadasohoka kwa Mibambwe Sentabyo. Bukeye Mibambwe afatwa n'ubushita buramwica arapfa. Agwa i Remera rya Rukoma na Ngamba Taba aho bita Gitarama. Amaze gupfa, umuhungu we Gahindiro wamuzunguye yangana na ba se wabo, abo bitaga Ibigina bya Ndabarasa Semugaza, wari umutware w'umutwe w'ingabo zitwaga Urukatsa. Afatanya na Nzobya banesha Ibigina. Hanyuma ariko Nyirantunga, nyina wa Gahindiro, yanga Semugaza bituma acikana n'Urukatsa bajya mu Ndorwa. Nzobya asigara mu Rwanda. Hanyuma aho Gahindiro amariye gutoneshereza Rugaju rwa Mutimbo, amugabiye akatsi ko ruguru y'inzira no hepfo yayo, Nzobya asubira inyuma ntibamurebe neza. Bigeze aho arasezera ajya iwe mu Buyenzi, ku musozi witwa Ngarurira. Amazeyo iminsi, abantu b'amashuti ye baza kumubwira ko ibintu bimereye nabi ibwami. Nzobya ariyumvira ati: "Uruzi Semugaza ngo acike asige mu Rwanda." Aherako akoresha amakoro yo gutura Gahindiro i Rubona rwa Gihara muri komine Runda, Gitarama. Ahaguruka iwe i Ngarurira ataha mu Iceni ku Bisi bya Huye. Mu gitondo arahava ataha Mayunzwe mu Nduga muri Ntambwe Gitarama. Bukeye ataha Igihinga na Ruzege munsi ya Kamonyi muri komine Taba. Ahageze araza inkera, arasinda n'abagaragu be. Inzoga imaze kumusaga abwira abagaragu bati: "Ubonye ngo databuja Mibambwe asigaye mu gihugu, none mbe asigaye inyuma ya Rugaju. Mbese mwene databuja Semugaza we gucika akansiga mu Rwanda bitewe n'iki?" Ati: "Ubu ndagiye nsange databuja Mibambwe umusezero i Rutare, ningera ku mva ye niyahure mpane nawe." Ubwo ayo yose yayavugishwaga n'inzoga. Nuko abagaragu be baramuhana arabananira. Ateshwa inzira igira ubona kwa Gahindiro, aboneza iy'epfo yo kuvuza n'Uruyenzi, yambuka Nyabarongo ataha i Kinyinya mu Bwanacyambwe muri komine Rubungo. Amaze kuhagera nanone araza inkera, isindwe riramudanangira, akomeza ya migabo ye yo kwiyahura ntiyagaruka. Ibwami bamenya ko acitse nka Semugaza, bohereza ingabo zo kumutangira ngo zimufate. Nzobya yamaze kubyumva arahaguruka ngo acikane n'ingabo ze nka Semugaza, ariko abantu babonye ko bagenzerezwa n'ubusinzi bamwegukaho basubira i Gihara kwa Gahindiro barayoboka. Nzobya nawe abonye abantu bamushizeho yambuka Nyabarongo aboneza iy'Uburiza. Ageze ku mugezi wa Rusasa na Ntarabana inyota iramurembya, ajya ku mugezi anywa amazi, amaze kuyahuga ariyahura arapfa. Icyo cyambu yanywereyemo cyitwa Kazi. Niho havuye ijambo rivuga ubu ryo kunywa akazi ka Rusasa. Ayo mafuti yose rero Nzobya yakoze kuva ku Kamonyi kugera i Rusasa na Ntarabana yayakoreshwaga n'itende ry'inturire yiyoshyaga, niyo bise Nzobya. Babonye urupfu rwe ruturutse ku itende ry'ubuki n'inturire barabimwitirira byitwa Nzobya. Kuva ubwo inzoga yose y'itende bayita Nzobya. Nibyo bavugira ku muntu isindwe ryakoresheje ibidakorwa bati: "Noneho si inzoga yanyoye, yanyoye Nzobya." Ariko kandi kunywa Nzobya, uretse abavuga ko bikomoka kuri uyu mugabo Nzobya wo mu Buyenzi, hari n'abandi bavuga ko byakomotse ku nka ya sekuru wa Nyirarucyaba rwa Gihanga. Mu bitekerezo bavuga ko Nyirarucyaba akiri umukobwa w'inkumi yicishije amata sekuru ubyara nyina agira ngo abise Gihanga yime ingoma. Sekuru wa Nyirarucyaba yari umwami wo mu Busangwabutaka. Bukeye Gihanga agisha umukobwa w'inama ati: "Se mwana wanjye, ko naje ino ngira ngo ni njye uzaba umwami, none data bukuriya se sokuru wawe tumugize dute ngo mbise mbe umwami?" Nyirarucyaba aramusubiza ati: "Hora nzi uko nzabigira, nzabikurangiriza." Ubwo kwa sekuru hari inka yitwa Nzobya. Bukeye Nyirarucyaba ajyayo, amarayo iminsi. Umunsi umwe sekuru ajya guhiga. Ahigutse afite inyota, asanga Nyirarucyaba ari we uri mu rugo wenyine. Aravuga amata ya Nzobya, ashyira mu nkongoro, aramuhereza. Sekuru amaze kunywa atangira kugira isesemi, araruka. Nyirarucyaba abibonye yihina mu cyanzu, urugo aruha inkongi y'umuriro, aboneza yigira iwabo kwa Gihanga. Nyina wabo witwaga Gihongwe, niho kuvuza ibya Gihongwe byavuyeho. Asohotse asanga urugo rwahiye kare, induru ayiha umunwa, ariko habura uwagira uti: "Komera." Nuko sekuru wa Nyirarucyaba apfa atyo, asize ko yanyweye amata ya Nzobya. Niyo bagereranya n'inzoga umuntu anywa agasinda byo gupfa, bati: "Si inzoga yanyoye, yanyoye Nzobya icyishe." Nuko Nyirarucyaba amaze kwica sekuru atyo, Gihanga yima ingoma, umukobwa we arongorwa na Kazigaba, ariko asaba se ingororano yo kumuhesha ingoma. Gihanga amusezeranya ko abana bamukomokaho bazitirirwa izina rye nubwo ari umugore bwose, bakitwa Abacyaba. Ni ukunywa Nzobya, gusinda bita ubwenge, kunywa icyishe. Si njye wahera.